ndabamukije mwese akuzi ba Maragwa TV muraho murakomeye ni sisi sinca kuri micro no musi twaba twagiye ahantu hari ko habera igiteramo igiteramo cyate kuri macro batandukanye cyabaye kuri mes des officiers ni mini bisa neza cyane hari ahantu batandukanye abantu undi kazi beza rwose abantu bateguye ibintu biryoshye rwose turatumiriye kudukurikirana kugira ngo mwirabire ibyiza by'u Burundi mutibagira kugira like na partage na commentaire zanyu kugira ngo tubwire ko ingenzi bizaba bimeze murakoze Na